Noneho inzu y'abandi turayishyura iki? Turayishyura iki? Kavuna muheto nikorereje nawe ngira ngo azajya akora, nawe nta kazi akigira. Nikorereye ishyano ariko mba jyenyine ntago nigeze nshoma ku buryo mbura y'inzu, ariko nazaniye uriya wagira ngo niwe wanteye umwaku, nsigaye ndarira biswi. Ntakonda ariko wagira ngo iyi si twaje guherekeza abandi, twebwe ntiturora. Ariko koko nimba Imana ifite uriya mugambi wo kutujyana he Gehonomu, nta muriro urenze uyu. Sha nidutwara muri uriya wundi, sha izaba ari ingome, nta yaba itaniye na Satani rwose. Mbega umuruho umuntu aruha nta n'igitambambuga agira, hejuru y'agateramwako ariko harwirukana. Ndayica cyicarira umwobo, ariko se uri mu biki? Teramwako gusa. Ariko unywera igikoma, unywera mu gikoma, igikoma mwibase wa muginga. Ariko si wowe untera umwaka buri gihe buri gihe. Ntuzi yuko byose babitwaye. Atari wowe karangare. Ndayica egera hano nkubwire. Kabwirege inkorombe. Ndakwinginze. Urambwira iki se ko ari wowe wanteye inyatsi? Ikibazo mfite. Uje na nijoro uhita wihenurira ku buriri ntitwanaganira. Mpishije igikoma nzi ngo narinje gute buriya hari hasigayemo gake nzi ngo wigende. Nyine amafaranga y'inzu wapi? Ibyo kurya byo ni izina ry'Imana. Ka gafuka kagasigaye gasigaye niko nashigishemo igikoma. Ngo? Ka gafuka gasigaye niko nashigishemo igikoma. Urakimara se? None. Reba hirya ese hariya uri kuhareba ibi? Ndi kureba ko ivoka yahisha. Ndayica. Ndayica. Ese ko wita buhunga? Kutavuga. Fashwe n'ibiki se kandi? Fashwe n'ibiki ndayica? Waretse tugapanga ku bintu ko ngiye ngira ngo turebe ukuntu twabaho. Ariko tubaho biki buri gihe nihahira ukabirya ukabimara, ngo n'agafu kari gasigaye ngo agashigisha urakanyura akamara. Mbere yo kuntuka uretse nkubwire, reka nkubwire diri. Vuvura se vuba. Twatetse imitwe myinshi kino. Njye nukomeza unka nese ubu turapanga gute biko. Vuvura genda kumva. Ni iki ndi kuva bitaka nk'amashashi? Ni iki ndi kuva bitaka nk'amashashi? Ni kareso mwana naguze kareso. Nanjye nzayigura. Turebe. Ndaza kuyikwereka. Umva rero nkubwire, sibyo? Njye hari umutwe napanze. Ndakumva. Urabona ko ni ukuri kw'Imana yo mu ijuru pe. Dukomeje dukanantura gutya, twazasigara kuri akagura ari nka kirida. Ahubwo reka nkwereke. Urumva? Uzi ko myase yambwiye ko ashaka radiyo agurasha. Ntese urayikura. Erega karabivuga. Irava he se? Urayifite se? Ngiye kwereka tekinike dukora. Myase ni ikigogi, myase ni igicucu. Myase ni umushuke. Uzi ko myase nigeze mwemeza buryo igitoki iki aricyo kivamo biswi. Uranyuma se nawe arabyemera se? Arabyemera sha. Myase tugiye kumwemeza rero ko gute se? Genda ubwe ko ufite radiyo ugurisha. Noneho nimuze mpite mba radiyo. Ako kanya diregitoma mpite mpinduka radiyo simpumeke. None urihinungane nayo. Wenda bameze gutya. Wowe ibindi byose nawe witekerereze. Gusa umenye ko nunkanda mu gahanga uri bube mfunguye. Mpite ntangira Samira. Aka kaboko nawe urabyumva ibantene. Ahubwo genda umureba aka kanya. Biraryara. Umva ushake na biswi. Ushake na biswi zane nkwereke. Na biswi. Gusa ndi kumva inaho muragira ngo niyo waryaga. Sha ndamuzanye igitekerezo cyiza. Reka nguheho kamwe. Numvaga bitegera. Ariko ntituyimare izindi ndakwereka ibyo tuzikoresha mu myasi nawe. Tero mwakwereka. Urabona sitaguye. Ndakupfukamye ntako. Ndakwinginze pe. Ndakwinginze. Kamwe ko aka. Shabye. Nugusogongera gusa. Iyi ni impamba yanjye. Ubuse bidaciye. Ngaho genda. Umva. Mukigera aho ndita mpinduka radio. Kamuzane nibi iyo mipango yawe nidacamo. Ndahita umva umuhende najya kujyana nawe. Nibaraza nkuje umuhende. Sawa. Uwo muhende mwana. Saha nzagera ko yatiye. Urangiye byinshi. Iyi radiyo. Uro. Nawe ariko se suri wishone. Umva njyewe ndashaka radiyo nziza ifite umuziki. Ukubita mvura dunda. Ntago ari zimwe za Rubaho. Iyo ni original. Bijya kure. Iyi radiyo urayibona. Iyihe radiyo? Iyi radiyo irarenze. Ese ni radiyo? Iyi radiyo do. Iyi radiyo irahambaye. Ibisa si rusake, iyi radiyo ko mbona isa nka rusake. Ngo iki? Ibisa rusake? Rusake yatomotse kera. Naramufokoje. Umuzungu yaramukunze. Arangije agenda amukoramo ebana aramufotora amukora nka radiyo neza dore iyi ni radiyo ureba ubu. Hari igitangaza iyi ni radiyo? Nyivugishe wumve se. Ndayivugishe twumve. Iyi iravuga do. Ko mbona itavuga? Irasa yesamira. Wayibonye? Ndabona yaka. Isamirara. Kashire matene. Wayibonye? Noneho ibihugu do. Ni radiyo Rwanda mukomeje gutega amatwi. Jye mwumva ni Pascal Nyandwi. Tukabatwa. Reka tube tuyijimishe. Ariko rero yakoreye mu Butaliyani. Mu Butaliyani. Yes man. Nashakaga radiyo rero ushyiraho flash. Oya. Iyi ni original, ni zimwe za mbere za zamani flash zitaranabaho. Iyi ni original ijyamo CD. Nashyiramo CD noneho turebe. Reka nkwereke uburyo CD ivamo. Nashyiramo iyo CD. Wayibonye? Wayibonye? Kutinjira. Wayibonye? Ko mbona si irya CD. Ubu iri kurodinga. Igiye kugukubitiraho noneho karanyuze. Ni hano. Kidacuranga. We twigirizaho nkana. We wayumvishije radiyo? Wese ko numva isara. Barindiriye. Isara Yesu nagiwe se. Iyi radiyo ni original. Original. Ariko ndashaka radiyo ifite igituza. Icuranga ikubita ifite umuziki wa hatari. Ubundi nkahita nguha neza. Ibyo ni toto kubitanze. Bazi nibishaka. Bazi. Ari wigabije isi abawe bakuyobotse harabahemukiye. Aya. Uramenda ubwenge musaza. Radiyo ndumva ari sawa. Urumva? Noneho ndashaka tuvugana amafaranga. Ku buryo noneho nyitereka hariya iwanjye igakubita umuziki wana n'abaturanyi bakahita bakanguka bakagira ngo ewana ni concert. Uba rero nkubwire 40,000. 50,000 cash. Ayo mafaranga yaba ari menshi ayo ngayo. Yaba ari menshi ayo ngayo. Acha tukuoneshe mchezo. Acha tukuoneshe mchezo. Ashije Kiswahili. Tuvuganye amadolari. Njyewe ndaguha amadolari 200. 200? Inote ebyiri. Uzi ko nayitegeye indege. Nayitegeye indege kugira ngo igere ku butaka bw'u Rwanda. Yari ivuye mu Butaliyani. Nakubwiye ariko ko nashaka radiyo imwe. Wenda kongeraho make ariko umwereze. Ariko umva igituza cyayo. Umva igituza cyayo. Wenda kongeraho make. Oya ahubwo akamwishyura imite ntwara radiyo. Leta peso. Wenda kongeraho make. Make. Akira. Mchezo kabisa. Ntware radiyo kabisa. Iyo radiyo urumva ko ahubwo se iki kiradiyo ko mbona ari kirekire ndagitwara gute? Ni radiyo sigaho. We genda imbere urebe. Iyi ni radiyo ikoranye ubuhanga buhambaye. Gute se? Iyi iragukurikira. Ni telekomande gusa. Ibyo se bibaho? Telekomande ni mu bwonko. Vuga we. Ubu ningenda gukira we sema we. We. Wayibonye? Tinkanuriye. Hindukira we ngo mugende. Mwaji. Hanyuma. We genda wihamagare. Radio tugende. Ese iyi radio ko mbona wagira ngo hari utugestire imigeni nabyina. We genda. Bana iyi rwose iyi radiyo reka igukurikire neza cyane, igukurikire bana ikugezayo amahoro. Ndagukize abe n'ijana nguha abe shaka umva ntabwo uzambona ndabanza. Turayariye pe. Ndayicariye kundunguruka. Nayigize ngo ni rwa rusange. Rakareko umva ibintu turagiye. Cyagiye cyahopaye ngo nanjye ubwo ariko ngenda cyane kinyuma nyuma tukagenda twagera nkaha nkahita ngaruka inyuma nabona induge nkahita nkomeza imbere noneho yagiye ageze nkiriya nibwo ngarutse ubwo mfaturatsi noneho rero mu kuyamanyagura agiye kwaba we yakwaye makaranga. Oya none se yagukurikira uzi ko yari kuyanyaka byo uzi ko ntabwe zana nyafateho byonyine gusa ndahita no genda teke sinakubwira gase zana nkore terera hejuru igikombe.